Inzu rero mubona hano iri kuri kaburimbo ingiye. Ngiye ifite idirishya ryo ku muhanda. Portaye ngiriye. Turi muhanda nguyu. Noneho kora ku mihanda ibi hari ndo muhanda uzamukwande rwayo. Ingiye imodoka ya kwinjira. Washyaho bwa bini modoka inyuraho. Ngwa inzu ifite ibyumba bitatu. Na n'igisi cyo manasaro. Nundi muhanda uzamuka ku ruhande rwayo byararaguru biranakora ahantu heza iragurishwa miliyoni 15 mugire bo bavuga. Ese waba ukeneye kwamamaza baza muri Kiza Leo Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Kiza Leo Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Kiza Leo Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Kiza Leo Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.